Ubushize tuvuga kuri operation na ki twavuze uko ibintu byagenze kugira ngo inzego z'ubutasi z'u Rwanda iza Kenya n'izubugenza cyaha hamwe n'ubushinja cyaha bw'urukiko mpuzamahanga mpana bya rwashyireho u Rwanda bahuze ibikorwa kugira ngo abakekwagaho ibyaha bafatwe. Twavuze muri make amazina yafatiwe muri operation, amazina yari akazi. Mu mazina twavuze harimo nk'irya Jean Kambanda wari ministre w'intebe muri leta y'abatabazi, tuvuga abantu nka ba Sylvain Sabimana wari prefe wa Butare, wari umunyamakuru akaba n'umuyobozi wa Kangura, Grancier Kabirigi wari umusirikare wayoboraga G3, Major Aloyse Ntabakuze pori na Nyiramasuko n'umuhungu we, tuvuga n'abandi benshi bafatiwe muri operation. Ikibazo tutabashije gusubiza ni iki ngiki: ese aba bantu bari bantu ki? Ubutabera mpuzamahanga bwabashinjaga iki mu mugambi wa genocide yakorerwaga Abatutsi? Bose bari bashinzwe iki mu butegetsi bw'u Rwanda kugira ngo bakore ibyaha bashinjwaga? Turibanda cyane ku izina ry'umuntu umwe usa naho wari hejuru yabo, Jean Kambanda wari ministre w'intebe muri guverinoma y'abatabazi ikaze. Mu gusoza rero nagira ngo mbabwire akanyuma kandi nakaremera yifuje na mudenge yagize cyavugaho na Bosco sensibilisation à la politique républicaine, kwigisha abantu gukunda republika. Kujya ngo sensibilisation rero ugomba gushaka interim mobilisateur Kayibanda giterera bica mu mpaka na uja kuvuga KGB bari babonye rubanda rugufi. Le terme mobilisateur c'était rubanda rugufi. Iyo ngiyo ni yatumye Abatutsi batsindwa kuko rubanda rugufi nabo bose badihwaga bagirirwaga nabi ku buryo na Lazaro yaje kugira icyo bivugaho nawe bose bakagenda muri terme ya rubanda rugufi bashaka kugira ngo bamuzamure abo muri ADR bagashaka kugira ngo habe monarchie constitutionnelle karinga ibyo habe monarchie constitutionnelle aparaso manayo bikagira bya parme hutu ikagenda muri rubanda rugufi abantu bose bakaza ku 25 septembre bakaza gutora gutyo. Ubu ngubu terme mobilisateur ni jishi kugira ngo mwese nkuko twabisabye mujye muvuga rumwe. Nari natekereje rubanda nyamwinshi ubwo mwazabyiga mugashaka uburyo mbese abantu bajya bagenda bavuga rumwe muri ruka ni diskuru Kayibanda yavuze abwira Abatutsi ati ibyo mukoze nibyo bibi, nibyo bibakozeho kuba mwashatse gufata Abahutu mukabashyira mu rwobo ari bazima. Nuwo bagishyikiye inkotanyi amenye ibyo Rwabugiri yakoreye nyina abamubeshyeye ko atwite agashaka kumwicisha, ni ibintu rero bikomeye cyane. Ndagira ngo ntihazajya ugira ubwoba bwo gutanga igitekerezo cye kubera yuko wima igihugu amaraso imbwa zikamwera ubusa. Murakoze. Yashakishwaga kurusha abandi bose, nawe duheraho Jean Kambanda yabaye ministre w'intebe muri guverinoma y'abatabazi. Abahutu rero bari hano bakunda Kayibanda giteramica umpaka n'abandi bankundama bashatse bamfasha tukabaha amashyi. Jean Kambanda ni umugabo wari wubatse afite umugore umwe n'abana babiri. Yari afite impamyabushobozi mu bijyanye n'ubucuruzi, ingenieur commercial. Ni impamyabushobozi yamubashije kubona akazi muri banki y'abaturage y'u Rwanda, aho yari umuyobozi ushinzwe amashami y'iyi banki mu Rwanda hose. Jean Kambanda yagiye gukora muri banki y'abaturage guhera mu 1989 kugera mu kwezi kwa kane kw'1994 ubwo yagirwaga ministre w'intebe muri leta y'abatabazi. Mu kwa gatandatu kw'1991 ubwo hatangiraga ikiswe inkubiri ya politiki y'amashyaka menshi mu Rwanda kimwe n'abandi bavukaga mu bice by'amajyepfo, Jean Kambanda yinjiye mu ishyaka rya Mouvement Démocratique Républicain MDR. Mu 1992 yatsinzwe na Madame Uwiringiyimana Agatha ku mwanya wo kuyobora iri shyaka rya MDR muri prefecture ya Butare, ariko aza kubona umwanya wo kuba vice president ahita amwungiriza. Byageze mu kwezi kwa kane kw'1994 ari kuri uyu mwanya wa vice president mu ishyaka muri Butare. Ku itariki ya gatandatu mu kwezi kwa kane kw'1994 nibwo president Habyarimana Juvenal nabo bari kumwe bapfiriye mu iraswa ry'indege ya Falcon 50 yari batwaye bava muri Tanzania. Ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa kane mu 1994 mu nama yabereye muri ambasade y'u Faransa i Kigali hashyizweho guverinoma yiswe iy'abatabazi bigizwemo uruhare rukomeye cyane na Colonel Theoneste Bagosora. Iyi guverinoma yarahiye ku itariki ya 9, ni ukuvuga umunsi wakurikiyeho hari kuwa kane mu 1994. Jean Kambanda wari wagizwe ministre w'intebe nawe yarahiye muri abo ngabo ari no mu bambere. Kurahira mu buryo bwihuse nta kindi byari bigamije uretse guhita batangira gushyira mu bikorwa umugambi wa genocide, aho yari taratangira neza urugero nko mu bice by'amajyepfo i Butare na Gikongoro kimwe n'ahandi ubwicanyi bwari butarafata intera ikomeye. Jean Kambanda
ubwe yatanze amabwiriza ku bari ba ministre be kujya aho bavuka mu bice by'icyaro bagakurikirana ibikorwa bya genocide yarimo ikorerwa abatutsi. Jean Kambanda ubwe yatanze amabwiriza kuri ba préfet ba za préfecture zose kugira ngo bakaze ibikorwa byo gutsemba abatutsi bitwaga ibyitso by'inyenzi inkotanyi. FPR ivuga ko ntangabo ishaka nimwe nta kintu yifuza na kimwe. Twavuga tuti twashaka kwizo ngabo ziza ariko ntizize zije gushyira amategeko yazo zikaza zifite twabyumvikanyeho. Abanyamerika rero niba bavuga ko bashaka bifuza ko bakora kamwe mu isenga nitutsiranda bakibwira ko icyo kuba bakemuye ikibazo niba babiri bateza ko bakiramo Flandre na Waloni mu Rwanda bakuvuga ko bakemuye ikibazo usanga bose ari ukwibeshya. Ku itariki eshatu mu kwezi kwa gatanu mu 1994 ku Kibuye Jean Kambanda ubwe yayoboye inama yareberaga hamwe uko genocide yarimo ikorwa muri prefecture ya Kibuye. Muri inama yari yaherekejwe n'abaministre bavuka ku Kibuye nyine barimo uwitwa Emmanuel Ndindabahizi wari ministre w'ubukungu ndetse na Eliezer Niyitegeka wari ministre w'itangazamakuru. Ni inama yari yitabiriwe n'abantu 183 nkuko bigaragara ku nyandiko mvugo y'abitabiriye iyi nama. Ubwo nyine inyandiko inariho ibyavugiwe mu nama. Jean Kambanda ubwe yakomeje gushishikariza abaturage gukora genocide ndetse ashyira imbaraga nyinshi mu gutanga intwaro ku baturage zo kurimbura abatutsi mu kiswe auto defense civile. Namwe zirabashaka zirashaka kwamarira ku icumu kuko aho zigenda zizenguruka hose mu Mutara mu Bugesera ikibungo muri Gitarama mubona ko abaturage bagenda bahunga abadahuze zikabica mugomba no kumenya kwirwandaho. Niyo twasabye ko abaturage batozwe ibya gisirikare bagashira kubwoba bakubita isasu n'ubundi imbunda ntikomeze kubiye umusirikare gusa ngo nuyibona kuko umutima ugiye irirashisha ntabwo imbunda ari umusirikare gusa umuntu yashaka kugira imbunda ye barasa nawe ukabarasa ko ubufite yawe nanjye mba nyifite buri gihe ngiye gutinya. None se ziransoresore z'abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki babarusha ibigango. Mu kwezi kwa karindwi mu 1994 ubwo genocide yakorerwaga abatutsi yahagarikwaga n'ingabo za RPA inkotanyi ku bufatane n'icyo wakwita akagambane k'ingabo z'Ubufaransa. Jean Kambanda ayoboye abari bamaze kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi barimo ingabo za leta FAR interahamwe n'impuzamugambi bafashe inzira barahunga mu 1996. Jean Kambanda nyuma yo kubona yuko urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda rukomeje gushakisha abagize uruhare muri genocide yakorerwaga abatutsi yahisemo guhungira muri Kenya aho yumvaga yuko agiye kwihisha akazahaba afite umutekano. Ahangaha rero niho yaje gufatirwa muri ya operation twavuze tugitangira twanavuze mu minsi ishize operation Naki cyangwa se operation Kigali Nairobi hari mu 1997 yahise yoherezwa i Arusha muri Tanzania ku cyicaro cy'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda. Bwa mbere Jean Kambanda yagaragaye mu rukiko ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10 mu 1997 gusa ntabwo we yaruhije urukiko ahubwo yatanze ubuhamya bw'uburyo genocide yakorewe abatutsi yateguwe nuko yashyizwe mu bikorwa ndetse ubwe yiyemereye ibyaha byose imbere y'isi yose n'imbere y'abacamanza b'urukiko. Amakuru yaje kujya hanze yavugaga yuko wari umunyamategeko wa Jean Kambanda hamwe n'abacamanza b'urukiko bamubwiye yuko igihe yaramuka yemeye ibyaha byose akemera no gutanga ubuhamya ashobora kugabanyirizwa ibihano. Ibyo ngibyo yarabyemeye bikavugwa yuko iyi mpamvu ariyo yatumye Jean Kambanda ataruhanya cyane mu rukiko. Iyo urebye mu ishyingura nyandiko no kuvuga archive y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda Arusha ICTR ubona inyandiko igaragaza ibyemezo byafatiwe mu isomwa ry'urubanza rwa Jean Kambanda ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 9 mu 1988. Iyo nyandiko ni nayo igaragaza ibyaha Jean Kambanda yashinjwaga. Muri uru rubanza umucamanza wari na perezida w'urukiko yari umunya Senegal Rate Kama yari kumwe n'abandi bacamanza babiri ari bo Renard Aspegran uyu ni umunya Suède hamwe no munya Afrika yepfo na Vanessa Mupirey naho umwanditsi w'urukiko yari umunya Nigeria Agu Akiwe Okiali. Umushinjacyaha washinje Jean Kambanda muri uru rubanza yari umushinjacyaha mukuru wungirije wa ICTR umunya Kameruni Bernard Muna. Inyandiko kandi garagaza ibyaha Jean Kambanda yemejwe ndetse n'ibihano yakatiwe hashingiwe ku mategeko mpuzamahanga urukiko rwagenderagaho.
ibyaha bya Jean Kambanda bigaragazwa muri inyandiko bishingiye no kuyindi nyandiko yatanzwe na Jean Kambanda ubwe yemera ibyaha byose yayitanze ku itariki 28 z'ukwezi kwa kane mu 1998 amaze umwaka umwe ari muri gereza. Iyi nyandiko yatanze yasimweho nawe ubwe ndetse n'umwunganizi we mu mategeko umunyakameroun Maître Olivier Michel Inglis azana kubyemerera mu rukiko mu magambo ye. Nabwo hari ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu mu 1998. Iyi nyandiko yatanzwe na Kambanda igaragaza ibyaha 12 Kambanda ubwe yiyemerera. Icyaha cya mbere Jean Kambanda yemera nuko mu mwaka w'1994 ubwo ari ministre w'intebe habayeho ibitero byateguwe kandi byibasira abaturage b'abasivili b'abatutsi biturutse ku mugambi wo kurimbura. Yemeye yuko ubwicanyi bwibasiye ibihumbi n'ibihumbi by'abatutsi bwakozwe mu Rwanda hose, bwibasiye abagore n'abana, abakuru n'abatoya, biciwe ahantu hatandukanye bari bahungiye nko ku biro bya prefecture, ku biro bya za komini, ku mashuri, mu nsengero no muri za stade. Jean Kambanda kandi yemeye yuko nka ministre w'intebe wa guverinoma y'inzibacyuho yayoboye u Rwanda kuva ku itariki ya 8 mu kwezi kwa kane kugera ku itariki ya 17 mu kwezi kwa karindwi 1994. Yayoboye inama z'abaministre 20 bari bagize guverinoma kandi yemera yuko yari afite ububasha bwo gutanga amabwiriza no kugenzura abari mu gisirikare n'inzego nkuru za guverinoma yarayoboye. Iyi guverinoma kandi ni nayo yagenaga politike y'igihugu n'imirongo yayo, ni nayo kandi yari ifite ububasha bwo kugenzura ingufu za gisirikare no gushyira mu bikorwa ibyemezo byose. Nka ministre w'intebe kandi yemeye yuko atanze amabwiriza ku bayobozi bakuru bari bagize inzego z'imitegekere ya leta ndetse n'abasirikare bakuru mu gihugu. Icyaha cya gatatu Jean Kambanda yemeye nuko ngo yayoboye inama za guverinoma n'iz'abaprefet zakurikiranaga bya hafi uko genocide yakorerwaga abatutsi yakorwaga, kandi ngo nta cyemezo na kimwe cyafashwe muri izi nama yayoboraga kugira ngo genocide ihagarare. Nka ministre w'intebe yemeye ko yatanze amabwiriza ku bayobozi bakuru bari bagize inzego z'imitegekere ya leta hamwe n'abasirikare bakuru b'igihugu icyo gihe. Icyaha cya gatatu Jean Kambanda yemeye yavuze yuko yayoboye inama za guverinoma n'iz'abaprefet zakurikiranaga uko genocide yakorwaga, kandi yemera yuko nta cyemezo n'iki na kimwe yafashe cyo guhagarika ubwicanyi. Jean Kambanda yemeye yuko yagize uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo bya guverinoma cyo kohereza muri za prefecture bamwe mu baministre ba guverinoma mu butumwa bwo gukangurira abaturage guhiga umwanzi n'ibyitso bye, ni ukuvuga abatutsi n'abantu batari bashyigikiye uwo mugambi wa genocide. Nanone Jean Kambanda yemeye yuko yagize uruhare mu gukuraho prefe wa Butare wari wanze gukora genocide hashyirwaho undi wahise atangira genocide muri Butare. Icyaha cya kane cya Jean Kambanda yemeye yuko yitabiriye inama zo ku rwego rwo hejuru zabereye igitarama mu kwezi kwa kane kw'1994. Ni inama zahuje ubuyobozi bukuru bwa leta icyo gihe burimo president Sindikubwabo Theodore wari uyoboye guverinoma y'abatabazi, Jean Kambanda ubwe nka ministre w'intebe ndetse n'umugabo mukuru w'ingabo za FAR icyo gihe n'abandi batandukanye. Izi nama zaganiraga ku nkunga yagombaga guhabwa igisirikare cya leta icyo gihe FAR mu kurwanya FPR Inkotanyi n'ibyitso byayo, no kuvuga abatutsi n'abandi batari bashyigikiye umugambi w'ubwicanyi. Icyaha cya gatanu Jean Kambanda yemeye yuko yemeje kandi atanga inyandiko yiswe Directive sur la défense civile yandikiwe ba prefet ku itariki 25 mu kwezi kwa gatanu kw'1994 mu ibaruwa numero 024-02-37. Iyi nyandiko yaje gukwirakwizwa mu nzego zose ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa gatandatu mu 1994. Nanone Jean Kambanda yemeye yuko amabwiriza yari muri inyandiko yashishikarizaga interahamwe gukora ubwicanyi ku baturage b'abasivili b'abatutsi muri prefecture zose. Ahangaha Jean Kambanda yemeye yuko guverinoma ariyo yareberaga ibikorwa byose by'ubwicanyi byakozwe n'interahamwe. Icyaha cya gatandatu Jean Kambanda yemeye yuko mbere y'itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mu 1994 guverinoma yariho icyo gihe yateguye kandi ishyira mu bikorwa imyitozo ya gisirikare yahawe urubyiruko rw'amashyaka ya MRND ndetse na CDRI interahamwe n'impuzamugambi. Uru rubyiruko rwahawe imyitozo igamijwe kuzakoreshwa mu bwicanyi. Ibyongeye kuri ibyo Jean Kambanda yemeye yuko guverinoma yarayoboye yatanze intwaro kuri ayo matsinda y'urubyiruko
nanone Jean Kambanda yemeye ko zabariyeri zashyizwe mu mujyi wa Kigali no mu gihugu hose zagenzurwaga n'intera hamwe zifatanije n'abasirikare ba leta icyo gihe FAR. Nkuko urupfu rwa president Juvenal Habyarimana rwatangajwe kuri radio, Jean Kambanda yemeye yuko itangazamakuru ryakoreshejwe mu mugambi wo gukangurira abaturage b'abahutu gutsemba abaturage b'abasivili b'abatutsi. Nanone Jean Kambanda yemereye imbere y'urukiko yuko intera hamwe zari zarinjijwe mu gisirikare cy'igihugu no mu nzego za leta kugira ngo umugambi wo kurimbura abatutsi uzihutishwe. Icyaha cya karindwi Jean Kambanda yemeye yuko ku itariki 21 y'ukwezi kwa gatandatu mu bushake bwa ministre w'intebe yashyigikiye bikomeye Radio Télévision Libre de Mille Collines RTLM kandi yarabizi neza yuko ibiganiro binyuzwaho bishishikariza kwica no gutoteza abatutsi b'abasivili mu mugambi wo gutsemba abatutsi n'abandi bantu batari bashyigikiye uyu mugambi. Ndetse uwo munsi Jean Kambanda nka ministre w'intebe yanavugiye kuri radio atera imbaraga RTLM ayibwira yuko yakomeza gushyigikira genocide yari mikorwa abatutsi icyo gihe. Kandi Jean Kambanda yemeye mu magambo ye yuko iyi radio RTLM yari intwaro y'akataraboneka yo kurwanya umwanzi icyo gihe. Icyaha cya munani Jean Kambanda yemeye yuko mu nama z'urukurikirane z'abaministre hagati y'itariki 8 z'ukwezi kwa 4 mu 1994 kugera ku 17 z'ukwezi kwa 7 mu 1994 nka ministre w'intebe yafashije kandi ategeka ba préfet, burgomestre ndetse n'abaturage gutsemba abatutsi n'abahutu batari bashyikiye uyu mugambi wa genocide. Imbere y'urukiko yongeyeho yuko hagati y'itariki 24 z'ukwezi kwa 4 mu 1994 n'itariki 17 mu kwezi kwa 7 mu 1994 we ubwe nka Jean Kambanda n'abaministre bo muri gouvernement ye basuye préfecture nyinshi zirimo Butare, Gitarama, basura hitwa Nyabikenke, Gikongoro na Kibuye bakangurira abaturage gukora genocide kandi bagashimira ababaga bararangije kugira uruhare rwabo muri genocide yakorwaga abatutsi. Icyaha cya 9 Jean Kambanda yemeye yuko ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 5 mu 1994 ubwo yarari mu nama ku Kibuye ubwe yasabwe kurinda abana bari barokotse genocide bari bari mu bitaro ariko ntacyo yabikozeho, ahubwo umunsi nyuma y'inama abana bari barokotse barishwe. Jean Kambanda imbere y'urukiko yemeye yuko ateshutse ku nshingano zo kurinda abana n'abaturage b'u Rwanda kandi ari byo byari mu nshingano ze zibanze nka ministre w'intebe. Icyaha cya 10 Jean Kambanda yemeye ubwe ku giti cye kwagize uruhare mu gukora ubukangurambaga mu ruhame yaba mu izina rye no mu izina rya guverinoma yarayoboye. Kandi Kambanda yemeye yuko ayoboye inama z'abaturage mu bice bitandukanye by'igihugu mu ruhame agakangurira abaturage b'abahutu gutsemba abatutsi yewe n'abandi batari bashyigikiye uyu mugambi. Yemeye yuko yakoresheje amagambo akomeye yasubiyemo inshuro nyinshi mu itangazamakuru harimo nk'interuro yagize iti wima igihugu amaraso imbwa zikayanywera ubusa. Icyaha cya 11 Jean Kambanda yemeye nuko yategetse gushyiraho za bariyeri kandi yarabizi neza yuko izo bariyeri zizakoreshwa mu kwaka indangamuntu abatutsi bagombaga kwicwa. Nka ministre w'intebe yagize uruhare mu gukwirakwiza intwaro mu baturage bari mu mashyaka no mu ntera hamwe kimwe n'impuzamugambi ndetse n'abaturage basanzwe kandi yarabizi neza yuko izo ntwaro zizakoreshwa mu gutsemba abaturage b'abasivili by'umwihariko abatutsi. Icyaha cya 12 Jean Kambanda yemeye nuko ngo yarabizi neza yuko kandi yagombaga kubimenya ko abantu yarayoboye bakoraga ubwicanyi bwibasiraga abatutsi akaba ntacyo yabikozeho ngo abuhagarike cyangwa se ahane ababukoraga nk'uwari ubifite mu nshingano. Jean Kambanda yemeye ubwe yuko yabonye genocide yakorewe abatutsi nanone kandi yabibwiwe kenshi muri za raporo zitandukanye mu nyandiko yashyikirizwaga zivuye kuri ba préfet na ba burgomestre ndetse n'ibyabwirwaga mu nama za guverinoma. Nyuma kwemera ibi byaha byose ku giti cye ntawe umuhase nibwo ku itariki ya 4 mu kwezi kwa 9 mu 1998 urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda i Arusha ICTR rwamuhamije ibyaha bya genocide, icyaha cyo gucura umugambi wa genocide, icyaha cyo gukangurira abaturage gukora genocide, ubufatanyacyaha mu gukora genocide ndetse n'ibyaha by'ibasinyo ku muntu. Yahise akatirwa igihano cyo gufungwa burundu. Amaze gukatirwa icyo gihano Jean Kambanda yahise afata umwanzuro wo kujurira iki cyemezo ariko ku itariki ya 19 mu kwezi kwa 10 2000 urugereko rw'ubujurire rwa ICTR ntirwahindura iki cyemezo ahubwo ruragishimangira rwemeza bidasubirwaho.
yuko Jean Kambanda agomba gufungwa burundu ndetse ahitanoherezwa muri Mali muri gereza yaho ya Kulikoro aho agomba kurangiriza igifungo cy'ubuzima bwe bwose. Jean Kambanda yongeye kugaragara mu byumba by'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda muri ICTR mu 2006. Iki gihe yashinjaga uwo bakoranye Colonel Theoneste Bagosora. Kugeza n'ubu ngubu ariko Kambanda aracyafungiye muri Mali. Yaciye agahigo ko kuba umuyobozi wa mbere wa guverinoma ku isi mu mateka y'isi yose wahamijwe ibyaha bya genocide kuvashyirwaho amategeko mpuzamahanga ahana bene ibi byaha mu 1948. Yari ku mwanya wa mbere mu bantu batawe muri yombi muri ya Operation Nairobi Kigali cyangwa se Operation Naki. Yatawe muri yombi mu gitondo cy'itariki ya 18 z'ukwezi kwa 7 mu 1997. Mu biganiro byacu bitaha tuzagaruka ku bandi bafatiwe muri Operation n'ibyo bashinjwaga. Muri abo ngabo barimo umugore Pauline Nyiramasuhuko niwe tuzaheraho ubutaha.